Muraho neza abakurikiye Hipster Tutorial. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe uko bakora logo ariko wifashishije amazina yawe. Mbibutse yuko uribuka gukanda subscribe kuri Hipster Tutorial, ugakanda ukazogera kugira ngo uzajye ubasha kubona tutorial ikugera uko kanya. Mbibutsa ko tuzarebera hamwe tutorial za Cinema 4D, After Effects, Premiere Pro ndetse na Photoshop tutibagiye na Illustrator. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe uko bakora logo wifashishije izina ryawe. Ushobora kuba ufite izina ryawe ukaturanyamo inyuguti ebyiri urifashisha mu gukora logo yawe. Mbere yuko tutangira turamaze dusobanure logo uko igomba kuba imeze. Ubundi logo muri karakteristike zayo igomba kuba yoroshye. Icyo ni icya mbere. Igomba kuba yoroshye kandi numvikana. Ko ni aka kabiri. Ikindi kintu, logo ntago irenza amabara atatu. Biba byiza ushobora kuyarenza mu bushake bwawe, ariko biba byiza logo itarengeje amabara atatu. Ibyo bishatse kuvuga iki? Bizagufasha kugira ngo logo yawe izabe more understandable, kugira ngo umuntu wese uzajya uyibona izajye muguma mu mutwe. Ni nayo mpamvu tuvuga ngo logo igomba kuba yoroshye. Rero iyo ugize ibintu biri complicated bikajyamo ibara byinshi usanga logo ibaye mbi. Biba byiza gukoresha utubara tubiri cyangwa dutatu gusa na rimwe. Tukaba tugiye gutangira, turamanza turebere uko ushobora gukora logo yawe muri Illustrator, niturangiza duhita tujya muri Photoshop turebe nako uko ushobora kuyikora. Turarebera hamwe hagati y'izi logo ebyiri. Okay, mbere yo kutangira muri Illustrator, mbashishikariza ku muntu utarakoresha Illustrator nawe ashobora kuyikoresha kuko iroroshye ugereranyije na Photoshop. File, kanda File, New. Then wenda umuntu ufite izitandukanye ashobora kuba yarakoresheje wenda paper ya A4. Koreshe A4, niturangiza tujya kuri utu tuntu. Aka kantu kaba gahagaze ubundi basanzwe bakita portrait. Akangaka karyamye muri screen iryamye bakayita landscape. Ngenda akoresha landscape. Ndongera ngaruke gatoya. Mfate, reka mfate ingini yongeye gukora. Nyizane as reference. Ariko mbere yuko dukomeza, ushobora kuba uzi gushushanya cyangwa utabizi, ariko uramutse uzi gushushanya byagufasha. Ikintu cya mbere, ushobora kumanza gukora logo yawe ku rupapuro ukamanza ukayerekana ku rupapuro, wowe kuri wowe uko ubitekereza kuraza kuyikora mbere yo kuyizana muri nozi. Ibyo bizagufasha iki? Bizagufasha kudata umwanya cyane mu gihe ugiye kuyikora, kuko urumva niba utayishushanyije bizagufata ngo uzajye ubanza uhindure akantu, uhindure bigutinze, ariko iyo wamaze kwishushanya uraza uhita ukora birangira. Okay, tukaba tugiye gukora iyi ngiyi noneho. Turongera dukore n'iyi ngiyi. Iyi rero ukuntu irayikora, nakoresheje A hamwe na H. Urabifata, urabiselectinga, nurangiza ukande Shift wongere. Ukanda Shift kugira bigufashe iki? Ukanda Shift kugira ngo nibyiyongera byiyongere biri ku murongo. Urabona ko nitubigabanya tutakanze Shift ushobora kwibesha bigahinduka uko udashaka. Birasaba rero kukanda Shift kugira ngo bize kwiyongera biri ku murongo neza. Noneho iyo bitaye umurongo, screen iyo ugiye ku ruhande ukanda Control 0 kugira bigarukemo hagati neza. Warangiza ubona ko ari binini, reka ngabanye, kakanda Shift tena nkagabanya. Ariko iyi font sinayishimiye. Iyi font ubwo birasaba ko mbiklikaho bahindure. Nishimiye aka ngaka, ndangiza nkagire semi bold. Icyo urakora ni iki? Izi nyuguti turabona ko twari twazanditse zifatanye. Urakanda left click, right click, urangiza ahita uvuga create outlines. Numara ukanda create outlines uvuge ungroup kugira ngo bitandukanye. A ijya ukwayo na H ijya ukwayo. Aha, ubwo rero amazina yashobora kuba ari aya ngaya cyangwa atari aya ngaya, ubwo bizagusaba bitewe n'uko
uzabishaka ushobora kwandika wenda intuza yawe ishobora kumera gutya, ariko bikagusaba ko wenda hari akantu ugenda uhinduraho. Ndabigisha uburyo bwinshi butandukanye, ugacana akarongo ni aha ngaha ku buryo logo yawe izaba itandukanye. Icyo ukora ni iki, uraza muri window ujya ahantu handitse ngo Pathfinder, harahita hafunguka agatablo kameze gutya. Nurangiza uselectinga za nyuguti zawe, numara kuziselectinga ukikeho hano aka ngaka, numara kugaselectinga aka kagufasha gutandukanya ka karongo ari waciyemo hano, bivuze ngo karatandukanya ya nyuguti yawe, bivuze ngo kano ushobora kugasiba aha naho ukaba wahasiba naho ukaba wahasiba. Aha ngaha naho hagufasha kuba wa klika hano ukaba wakweditinga ya logo yawe mu buryo bugiye butandukanye, mbese muri forme nyinshi. Bivuze uti ushobora kubona uburyo butari kukunogera. Icyo usabwa wowe nawe ushyiramo creativity yawe, ushobora kugenda uyihengeka uyongera, noneho warangiza washaka ukaza kongeraho utundi tuntu gutya ku ruhande, noneho munsi washaka ugashyiraho izina ivuga logo yawe. Uko ugenda ubikora niko creativity igenda yiyongera, ari nako n'ibitekerezo byo gukora amalogo agenda yiyongera. Ntago nigisha creativity, ahubwo nigisha uburyo ushobora kwifashisha mu guhanga logo yawe. Dukomeze kuri iyi ngiyi ya kabiri. Iyi ya kabiri ushobora gukora wahinda ikizero, niyi logo yawe yoroshye. Ushobora gukora ikizero nka gutya, mara gukora ikizero kavuga uti ngera no ndashaka ko inyuguti yanjye iraza kuzamo hagati, tuvuge wenda inyuguti yawe ni ma. Warangiza ukayagrandisa neza cyane ukanze kuri shift nk'uko nabikubwiye, shift kuko igufasha kuba itata balance n'uburyo ingana na scale yayo. Ndavuze nti ndakoresha iyi font. Icyo urakora uraklikamo hano biklike byose, nurangiza ukande hahandi aha ngaha bitandukane. Twibagiwe gato, uramanza ufate iyi nyuguti nurangiza uklike right click then uvuge create outlines kugira ngo ibashe gutandukana, nurangiza ubone ubiselectinge byose ubone ubitandukanye. Ubwo biraza guhita bikorohera kuba wahita usiba bitandukanye, ariko twakoresheje inyuguti imwe, inyuguti font mbi muranyihanganira, irimo ibintu bimeze nabi bishobora kuza kugorana mu kuyica, ariko ntacyo, reka dukoreshe iyi ngiyi. Ubwo biradusaba kumanza ukanda right click then turangiza dukore create outlines, turangiza tubiselectinge byose tuvuge ngo divide, urangiza uzufata aka ka kabiri ugende usiba. Ok, ikagenda biba logo zigiye zitandukanye. Ok, tukaba tugiye kurebera noneho hamwe uburyo ushobora gukora logo yawe, izi logo ukoresheje Photoshop. Kuko ari umuntu udashobora kwisanga muri Illustrator akavuga ngiye ndashaka kuzikoresha nkoresheje Photoshop. Turatangira naho file new then nkoreshe A4 then waiting, aranyihanganira waitinze format iri portrait kandi ashaka format iri landscape, create then creating. Okay, ushobora kuba utishimiye
urupapuro rwo gukoreraho ushobora kurwongera nka gutya then bikarangira. Kirakora ni iki? Urakanda hano urangiza uze kuri aka kadobo ushyire ku mweru urangiza umenemo birangire abose b'umweru. Igikurikiyeho tugiye kureba noneho uburyo ushobora gukora ya logo wifashishije Photoshop. Dukore kuri ya nyandiko tumaze gukora ya ma. Uraca aka kantu numara kugaca creating a new layer cyangwa ushobora kugaca ukoresheje utungutu cyangwa ugakoresha ama shapes asanzwe. Ukaba wakanda shape isanzwe warangiza ugaklika hano harimo stroke ukayima stroke warangiza ugaklika hano ukayiha kala ushaka. Ok washaka nabwo waba wakoresheje iyi selection ya mbere ushobora guhita uzana akadobo warangiza ukamenamo ibara ushaka. Okay. Warangiza ugakanda control D kugira ngo za selection zivemo. Icyo tugiye gukora ni iki? Twe twamanje gukora ya indi yama tugasiba. Urandika ma ariko tumaze duhindura ibara. Naho nago bitandukanye na Illustrator. Kanda control ukazamura kugira ngo logo yawe idata size. Icyo ukora nacyo ni kimwe, ushobora kuba ushaka gusibamo hano hagati urabifata urafata lo inoza yawe inyuguti yawe ufate na shape byose biri kumwe hano kuri layers. Umara kubikora kande left click right click hano itukanda merge layers. Umaze ukanda merge layers ubwo urumva ko biraba byafatanye. Icyo urakora ni iki? Uraza kuri magic tool, magic wonder tool ya kabiri nurangiza selecting ya ma urangiza uyisibe kande control D birangiza birangire ku buryo ya nyuguti yawe irajyana na ya cycle ariko nyihanganira gato control alt z ni ukugira ngo usubire inyuma nako ni akantu k'ingenzi kuko ushobora kuba ari bwo bwa mbere ari ukoresha Photoshop utazi ku buryo wabikora. Control alt z ni ugusubira inyuma inshuro nyinshi, control z ni ugusubira inyuma inshuro imwe, ushobora gusubira inshuro imwe cyangwa ebyiri bigahita byanga. Kugira bisubire inyuma inshuro nyinshi ukanda control alt z warangiza twongere ya ma. Nibutsa ko ugomba gukanda shift kugira ngo igendere ku murongo. Ok warangiza ukakanda merge layers ukaza kuri magic wonder tool ukabisi control D warangiza kakalogo kawe kakaba kararangiye. Cya kabiri wifashisha inyuguti. Inyuguti rero ahangaha ho A ushobora kuyandika ukwayo warangiza na B ukayandika ukwayo tuvuge n'amazina umuntu ufite amazina ya A na B. Control 0 naho kugira ngo control Z kugira ngo igaruke. Ahangaha rero hari igihe uselectinga gutya uselectinze bigahita ikintu uselectinzeho kigahita kiyijyana ako kanya. Ubwo barakanze hano auto select iyo ushaka kugira ngo uselecting ikintu kimwe gusa ushaka ukanda niba ari A akaba ari selecting ariko bidasabye ngo ikintu cyose ujye uselecting aho kijya kiyijyana ako kanya. Ukazamura A ok ukazamura na B kanda shift ukazamura. Kiba gikenewe ni iki? Kiba gikenewe ni ukumenya ukuntu ushobora gukora n'uburyo ushobora kweditinga logo yawe bitewe n'ukuntu uyishaka bikaza guhura neza n'uburyo urabikora biterwa na creativity yawe. Creativity yawe rero ndi kukubwira nta kindi saba
ni ukwitegereza uburyo andi malogo aba akoze. Ushobora kubona udashaka wenda udafite ibitekerezo bihagije byo kuba wakora originalite ya logo yawe, cyo nakubwira ni kimwe, genda kuri website bita www.pinterest.com ucreating account ukoresheje email yawe, ujye usakingaho buri kintu icyo ari cyo cyose ushaka sample yacyo urakibona. Ujye umanze ucreating urebe kuna malogo aba ameze, urebe nurangiza wifashishe izo ngizo wabonye utekereza uburyo ushobora guhimba iyawe. Ushobora kwandikamo inyuguti imwe ya logo ushaka uburyo bimeze, noneho ibitekerezo bindi bizagenda biza uko ukora umunsi ku wundi. Mwakoze kunkurikirana mu isomo ry'ubutaha, tukaba tuzareba uburyo noneho umuntu ashobora kwanimetinga ya logo wakoze wifashishije Cinema 4D, ikaba nka intro y'ikiganiro cyawe, filime yawe, cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose ushaka gukora. Mwakoze.